Sibyo? Aya ni amakipe afite amazina byose: Kiyovu Sport, Rayon Sport, APR Wese yireba. Kiyovu, AS Kigali, Polisi. Urumva, nahoze mbona hari akantu kaza gacicikana kandi kanditswe n'umuntu usanzwe n'ubundi ari umunyamakuru ukomeye yitwa Nsengiyumva Sidik, umunyamakuru wa BNB FM. Turamushimira cyane mugenzi wacu rwose ugenda uduhereza updates. Ejo ni umufana ukomeye cyane buriya wa Kiyovu Sport. Bimwe mu byabereye mu nama heri yabaye. Yagize ati: "Breaking news", ati perezida wa Kiyovu abwiye umutoza ngo mu gitondo aze ategereje kuza ahabwe kumenya ibaruwa imyanzuro yavuyemo imeze ite, hatangajwe iki cyangwa se Muri Rayon Sport no umutoza agashobora kuba ngo araza kuguhambirizwa da, ngo ntabwo ari kwizerwa neza uburyo kwitwara. Abaterankunga guturuka ku mugabane w'i Burayi y'abantuzo. Siporo ishaka kuzibara bagiye gufatanya bitatu. Oya, Gasogi ko yagutsinda. Gasogi buriya ni ikipe ikunda kuza harimo ikaza igatungurana. Sosiyete Ntabwo ari ibintu ishinzwe gutanga Njye ni ibintu njye nsanzwe ishinzwe rwose. Uzi ko Sibyo? Gasogi iri mu cyiciro cya kangahe buriya mu makipe yo mu cyiciro cya mbere? Kwa kundi nyine igihe umuntu agenda agakandira amakipe, Oya, bayashyira mu cya kangahe? Gasogi ariko igira mu mwanya igifata. Ishinzwe ibijyanye Ukeka ko uyifata nk'aho ari ifu buri wese agende ni agafata sosiyete uko rero iboneye. Nayo Gasogi ni ikipe ikomeye buriya nubwo tuyigira. Ni sosiyete ebyiri rero. Amakuru mfite ngo Mbona rwose abantu kuri social media basaze. Kuko ntabwo zaramaze basoza shampiyona bose bari undefeated, ntibishoboka. ya Rayon Sport ku bijyanye n'uko Hari ikipe zimwe zigomba bakorana kuza ku bijyanye Gasogi ariko. n'imikoranire ku Ejo bundi bijyanye uzabona Sunrise cyangwa Rwamagana ziri ku myanya y'inyuma zize ziyikura. Nicyo kibazo nyine nacyo bavuga ati umutoza arashoboye. Nicyo kibazo nyine. Ikipe nk'iyi gutsinda. Tugomba Ntabwo wasoza kuza shampiyona yose buriya ni beaten. Kiyovu Sport yabonye mu kigo ndibaza. Ahubwo shampiyona yo mu Rwanda turayibona iri kujya hehe buriya? Niko. Sibyo? Ati ikipe imeze ite? Nahoze mbona kuri social media abantu basize baravuga ati udafana Musanze ntutazi iby'umupira pe. Amakuru Yitwa umwe yuzuye ni iminsi muri tugenda tunyura amazi yitwa umwe rusange. Umwene Gitori. Ninjira Mwene Gitori. neza Ati utazi Musanze rwose, utazi muri udafana ayo Musanze masezerano yamaze kuba yajya hanze. Reka nkwibutse ko ubu ngubu muri Rayon Sport hari kuvugwamo ibintu byinshi bitandukanye. Ntabwo Murabyibuka byoroshye. neza umukino Ejo Rayon Sport bayitsinze rwose, ubahuza n'ikipe bayikumvika ya rwose Etoile de bayemeye. l'Est bakanayitsinda. Harimo Aho ikipe umusifuzi usanga wo bayitsinda ariko hagati, n'ubundi yagiye umusifuzi kugenda wa kane abantu bamwe barimo yakoze ubusobanuro amabara bwakozwe nkayo n'abanyamakuru. Salima Bavugaga Mukansanga ko aherutse Rayon Sport gukorera buriya batayizeye hariya neza ko mu iri gihugu buze cya kuba Qatar yacyura mu amanota atatu. mikino Ubundi bavugaga ko y'igikombe ishobora cy'isi kugenda ikahanganyira aza gukora amabara rero kuko kiriya aza kibuga ngo ntabwo gusimbuza ukuntu abakinnyi kimeze byibuze barenze. Ni ntabwo Rayon ibintu Sport byabaye ikunda abantu kukigiraho benshi baravuga amahirwe bati menshi cyane. ese Ariko ni ntabwo ikosa byari urwitwazo bose ry'umusifuzi cyangwa se bagikiniyeho. Yaba yabikoze nkana byose Oya, rero birumvikana ntabwo abantu wabigira benshi bagiye urwitwazo bibaza ku niba koko ikipe byaba ishaka ari igikombe, kubikora nkana urumva cyangwa se barimo baragenda bishyira ari ibintu ahantu habi. byaba Ubundi yari byateguwe. itsinda uyu Amakuru mfite mukino ngo ni uko yari umusifuzi ubishyizemo ikinyuranyo ari gifatika amakosa nk'ubu ngubu yakoze nka nk'uko APR yabonye iyo nabo inota. bagiye Impamvu APR babyiyemerera iramutse bavuga ko Ndabona Ubu rero ari iramutse itsinze erreur umukino umwe tekinike wonyine, yabayeho ariko APR atari igatsinda, ibintu byakozwe byaba nkana. biyishyize muri Ni ibintu manga. nahoze mbona ku mbuga nkoranyambaga amagurupe atandukanye harimo na Ni Ruhago inkuru ziri ku yacu kinyamakuru Sport. cyitwa Ingenzo Nyayo. Bagenda ntabwo ari amakuru babiganiraho twakuza cyane ahangaha ngo bavuga ati tuvuge, ese ni ntabwo gute tuzi ngo koko ibintu banditse bafite umusifuzi source. nk'uyu Ni ibintu nguyu bikomeye cyane, asifura ntabwo ari ibyo akagera kuvuga. n'aho yibagirwa Harimo akaba Tubarangire mugende mubikore ku ingenzo nyayo.com. Iyo operasiyo APR tunayireke, tuzayigarukaho twamaze kubona amakuru nyayo twikuriyemo imbere, kuko ntabwo ari ugupfa kwivugira ibintu nk'ibi ngibi. Avuze ibintu rwose ukabona ko rwose biteye n'ubwoba. Aha ngaha n'umwe yafungwa urebye nabi. Kuko Rayon Sport ni ekipe Ibintu bikomeye cyane banditse. Ni ekipe ifite umufana. Banditse ibintu, my friend. Ni ekipe APR buriya ntiwanayirenganya nawe se nta mutoza ifite. Umutoza iramufite, nta mutoza ifite. Umutoza se Icyo uriya wari wungirije None se umutoza urakomeye ahubwo buriya ngo uriya izina muri rusange. Uriya azi icyo bita kujana vestiaire. Kuyinjira byose yari yungirije. Uriya, cyangwa se uriya uriya kuri amakuru neza wowe, uriya mutoza w'ubwo arakomeye ngo niyo muntu. Uraje urebe. Ariko banza urebe ekipe afite, uzi ko ararenze. Ureba banza urebe ekipe afite, uzi ko ngewe umwaka ushize baravuga bajya kuvuga ku munyamakuru ngo urabona ngo APR ngo nta hantu izagera, ngo nta kintu izakora, ahubwo ndabona igikombe iracyisubiza. Iracyisubiza, bamaze imikino ingahe? Iracyisubiza. Hashize imikino ingahe babona Reba. atatu? None se reba ibintu bavuze. Yarahari. Ikintu ngenderaho, Yarahari. reba ikintu ngenderaho ni kimwe. Reba ibintu bavuze. Uriya amakipe uburyo yaguze, urumva, banze ngo amakipe uburyo yaguze, ikipe ya APR ishobora kuba yarakoze nk'impinduka z'abakinnyi batatu, ariko amakipe yose abanyamahanga yaraguze. Rayon Sports yararunzemo, ifite ba Paul Were, ifite bane, ariko ukibaza ngo ikipe igenda igahagama ikipe ya Kiyovu Sports atsinze Rayon Sports ibitego 2-1, ikaza ikaba iri kurushwa amanota agera kuri 3 yonyine n'ikipe ya mbere. Uzi ko ni match imwe ibahuza, ni match imwe ibahuza gusa, bikaba birarangiye. Ubwo naje kubona iyi kipe ishobora gutwara iki gikombe, iracyisubiza tu, iracyisubiza. Yakongera kuba Murebe neza, murebe neza, kuko amakipe arajenjetse, bro. Ngo kuko ubu ntiwapfa kumenya ngo shampiyona irajyayo cyangwa Oya, reka tujye tuvuga ibintu uko biri turi kubibona. Ntabwo nyine nicyo ndi kubwira, ntabwo kumva ikibazo ndi kuvuga njyewe. Ni ukuvuga ngo shampiyona ijya gutangira, abantu baravuga bati: "Iyi APR itabura, iyi APR twabonye uyu mwaka." Hanyuma tukabona amakipe nka Rayon Sport, tukabona amakipe nka Kiyovu Sport uburyo ari kugura, APR izakurikira. Njyewe umunyamakuru Regis namwumvi aravuga ati: "Iyi APR nta kintu izakora, umwanya wa hafi izabura umwanya wa 10 muri shampiyona." None ndimo ndabona ishobora gutwara iki gikombe, iracyisubiza. Akoze cyane dogita, natwe ntabwo twavuze ko bidashobora kubaho, twatanze inkuru. Nyine ariko ifata abanyarwanda beza ikabaterekamo. Uyu mwaka ntabyo yakoze. Bagenda bandika rero ikibazo kibaruvuga, uyu mwaka ntabyo yakoze. Ati bakurikire icecekeye. Niyo mpamvu umuntu ashobora kuvuga ati: "Aya makipe nakomeza kujenjeka, ikipe iracyisubiza." Iracyisubiza da. Gitwara ubu ntiwamenya ngo ni ihe kiri bujye. Yes, nibyo, ni ekipe ya Rayon Sport ishobora kuba igiye gukorana n'abaterankunga. Muri Kiyovu Sport naho rero, mbere ko ninjira neza turutse muri contract cyangwa se muri ayo masezerano ekipe ya Rayon Sport ishobora kuba igiye kugirana na ziriya sosiyete ebyiri zikomeye cyane hariya ku mugabane w'Uburaya. Ekipe ya Rayon Sport, murabyibuka neza, ekipe ya Kiyovu Sport yagize gutya zabyaye amahari ibasha cyangwa se zatangiye kubyara amahari mu nama yari yabaye ku munsi ya Kiyovu Sport yitwa Mvukihe Juvenal. Ku munsi w'ejo benshi rero nibwo naberetse ifoto kuza kumenya imyanzuro yavuye bimeze ite. Abenshi batangiye kubyibaza hose amafaranga, ariko baganiriye ku ki muri rusange? Byinshi rero benshi batangiye kuvuga bati mu byabereye muri iyo nama harimo nuko abaterankunga guturuka ku mugabane w'Uburayi ntabwo bashobora kuba byoroshye bagiye gufatanya byagenda kose. Ati bimeze bite n'amakuru harimo sosiyete mu by'ukuri abantu benshi bagiye bayafata uko bashatse cyangwa se bayatanga mu buryo bishakiye, kubera ko buri wese buriya agira interpretation y'inkuru ye sosiyete mu gihugu cy'Ubudage n'icyo ashaka kugaragaza ndetse n'ubumenyi afite mu bijyanye no kwandika. Na sosiyete burya ishinzwe ibijyanye n'umwotsi haba hari n'umuriro wo muri sosiyete rero nayo watangiye watangiye gutunguka. Sosiyete ebyiri rero, amakuru mfite ngo ni uko zishobora kuba zaramaze kumvikana na ekipe ya Rayon Sport ku bijyanye n'uko bakorana, ku bijyanye n'imikoranire, ku bijyanye n'uburyo bwo kuba batangira gukorana amasezerano ateye. Nibyo rero tugomba kuza kubagezaho, birumvikana. Kugira ngo yahise abwira itangazamakuru ko atishimiye uburyo umutoza we ari ahereza yitwaye, ndetse ko agomba kumuhagarika akanahabwa ibihano, ariko yaje kwisubiraho avuga ko yabikoreshejwe n'umujinya. Muri ayo masezerano yamaze kuba yajya bwanageze kuri visi perezida wa Kiyovu Sport muri Rayon Sport hari kuvugamo ibintu byinshi bitandukanye. Murabyibuka neza umukino uherutse kubahuza n'ikipe ya Etoile de l'Est bakanayitsinda. Umusifuzi wo hagati, umusifuzi wa kane, yakoze amabara nk'ayo Salima Mukansanga aherutse gukorera hariya mu gihugu cya Qatar mu mikino y'igikombe cy'isi. Aza gukora amabara rero, aza gusimbuza abakinnyi barenze. Ni Abihuza no umukino waba waragurishijwe nubwo nta gihamya yaba mbere y'umukino ku wa mbere tariki 26 Ugushyingo 2022, komite ya Kiyovu Sport yaganiriye n'umutoza Alejandro Rodeta nyuma y'imyitozo ya nyuma. Icyo mubwira, banza urebe ngo ikipe batangiye bavuga ngo izagira iki, izagira icya Rwanda Jihad wari umaze niko aheruka no kwitwara neza mu mikino. Umva, urutonde turaje turusome. Uretse Gasogi United na rutahizamu n'ikipe ya Kiyovu Sport muri Uganda yabanza mu kibuga agafatanya ikiranire ifite nacyo APR ifite ufatwa nka shushu. Niko bimeze. Bizeraga ko APR ifite ikirarane na Rayon Sport ikagira ikirarane. United niko bimeze. Marine ifite ikirarane, bitandukanye harimo n'ikinyamakuru cyacu. Ndorimana yavuze ko komite yatunguwe no kubona impinduka umutoza yakoze. Cyaterwa ifite ibirarane we. Yes, rero reka dusome ibitekerezo by'abantu benshi cyane kabisa bagiye batandukanye. Yitwa Niyonzima Theoneste ati: "Mbakurikiye nibereye hano hirya." Ati: "Bavandimwe bakunzi ba Kiyovu Sport," ati: "ingunguru iri mu busa niyo yatubujije kumva neza aho igikombe cyagiye. Muze iyo ngunguru tuyipakire umuzigo utuma urusaku rwayo ruhagarara." Yitwa Niyonzima Theoneste. Hanyuma Muneza Clovis ati: "Ndabakunda cyane kabisa," ati: "Nibereye hano mu Kamenge," ati: "Abakomeza mugezeho ayo makuru neza cyane." Ati: "Nitwa Ndacyayisenga," ati: "Ndabakunda cyane kabisa," ati: "Nitwa Prince," ati: "Mukomereze aho ngaho basore," ati: "Nitwa." Ni ibitekerezo byinshi cyane banditse kabisa, banditse. Ariko buriya kariya kantu ejobundi perezida wa Rayon Sport yavuze, kariya kantu yavuze ngo abafana ntabwo bakiza ku kibuga cyane, ubundi mbere barazaga bagateza umurindi, ugasanga n'ikipe nayo igize intuza avantage, ugasanga yageze no mu gutsinda, ariko yarageze ntabwo abafana bakitabira mu muri stade. Yarabeshye, umufana wa Sport aba ahari toujours, ariko warebye match, nk'uko bisanzwe. Warebye match turiye none umufana wa Rayon Sport n'ubu ngubu singaye amafoto singaya do wabonye ingoma ziri kuvuga. Ndi kuvuga abafana, yego nyine. Wabonye club turayibona. Iyi ni imwe nkweretse, iyi ni imwe nkweretse. Uzi mbere umufana wa Rayon Sport wabaga wuzuye muri Kiyovu. Mbere si ryari, mbere ryari? Ubu ngubu yitwaza umufana. Umufana ngo nta stade nyine ari kuvuga nyine ni urwitwazo. Umufana asigaye akubita stade kuzura, ntabwo ejobundi ashakira ahandi, ashakira ahandi. Ibintu bivuga ngo umufana ntawe rwose, ibyo bintu bya na buri umwe wese. Ahubwo abafana ba Rayon Sport biganirije n'umutoza arabyemera, ariko siko byagenda muri Saudi Arabia. Twatunguwe no kumubona akomeye cyane kabisa. Izo ni transfer. Umutoza ntaratubwira impamvu. Byakomeye. Hanyuma reka tubi.